Ariramo uri amufungo sukafite na wagomba kugabanya akama. Kwa amafaranga se? Yego. Ariko se cyo umuntu anyice sa kindi kinamwe imana igikisha. Nuko rero ubwo ngubwo umufungo we ushyire hafi. Ahone se rumunda ariko ariteye ko ry'Imana ngo rizahana umuntu wiyima. Wimba ufite icyunywa cyangwa icyuryirire rwose. Tanguruzi bungana gatya. Iminota 15 ntibanamuvana ngo ntavana muri ukabari ngo ajye no kunyara. Abayumye ahindutse igiti avungagurika nk'igisheshe. Ariko se nawe David uretse kwambariza umwe banze wicara hangara kirabo basete gahunda ihuta ntabwo bitinda ariko cyara hano cyara hano matameke niko David ndakunda ko ubaye nka wa wundi wavuze ngo yabuze watuma arantuma koko kubona tanye gahunda ejo ntagutuma ahantu ukagenda ukaza ukararutambwiye bugacya mu gitoro kabureho amasaha ageze aha mu masaha ine saa 5 hafi saa 6 utambwiye uko wagenze ngo cyangwa nimba byarakunaniye ntawo wagiye unsubize amafaranga yanjye aze papa utekereza kuri ya gahunda ni gahunda yo kuvugira ahantu hose nimba ngusanze muri salo uri kumwe na famiye iriya gahunda yobeye kari yanjye nawe ni yanjye nawe nyine ariko se noneho amasaha ashize kuva ejo yenda mu mugoro wa masaha moya sambi kugeza ubu ngubu kugeza ubu ngubu ureba bigiye kuba saa sita z'amanywa utarambwira uba ugira ngo ngutarite ibyo nagutumye se winginge oya wigira ikibazo njyewe nari nzi ko nintaha nimugoroba tuza kwicara nkagusobanura uko bimeze ariko ntacyo ndabona hano ndabona hano nta kibazo nakubwira dore rero gahunda uko imeze mbega abakobwa no mu ruhu papa naraye ngezeyo abavunamuheto biteretse amarikeri dore hano hari icyitwa ikiyoga bita ngo ikiyoma bita bwikira ikiyoga bita kikirikeri gitukuye gutya hano hari ikindi dore ka gasaza na za score zose bita aka ka gasaza se kajya kazikoza kikoza iyo bita Johnny wari kere ya yindi biriho akagabo dore ko nako kitwa Johnny nasanze yiteretse igicupa cya kiriya cya Johnny wari kere baranitiranwa baritiranwa bafite amafaranga nese n'uruzi ko bavuga kuri sakindi ngo acamashu ngo mu mugoroba murahuye se utaho kwawe umutwe akawutaha ngaho bwe ngo amasho arayaca rwose narabyumvise ngira ngo ni ukumubeshya naho nyabyenda somorozi se yirwa roga abantu bagapfa akabashyira mu muri amasanduku yakora urumva babura amafaranga gute wowe yarugeye umuntu amuha amafaranga dore wose akindi we yari iteretse ikiyoga dore ikibindi kirekire ni ikibindi afuna amaheto ngo baramu inkoko dore bokesheje urimwe inkoko urimwe inkoko yose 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 bavuga bajujura bongorera na bongorerana cyo kikubwira ibisambo nuko nahasanze hari nundi mugabo wararuguru bita niba bamwita Thomas niba bamwe ariko wabumuzi nawe bavuga ngo ni umucuruzi bamwita ndeba sumbose sibiri hanze nibiri hanze niyo bari kumwe nuko ngusanga ari patana ruki abiteretse ibyo biyoga yewe ntawe ikozaga rufuro ewa na gasaza nako ubona ibiri hanze njya numva ngo bakururana cyane cya abese nuko ndagenda cyekora urareba John nyine wo John nyabyenda ndangije ndavuga nti nubwo antera ubwoba bwose
niwe muntu nabasha gukuraho amakuru. Arangije sinzi ukuntu nasibonye sotse agiye kunyara mba ndamukurikiye. Simugezeho mbonekosha waruje ngo noneho ngo uje kunyirebera ngo wemeye ngo ya gahunda ngo yo kugukorera isanduku kakorwa yakora kaforo. Ndamubwira nti muze icyo kiganiro cyo tukihorere hari indi gahunda ngo ufitiye. Arangije arantekerereza arambwira ati ewa nati kabisa niba ari iyo gahunda nzashaka umwanya inze tuganire. Nyabyenda arabikwemerera arabinyemerera atariko ari ramu uriya mufungo suko afite nawe agomba kugabanya akama w'amafaranga se yego. Ariko se cyo umuntu anyiciye sa kindi namwe Imana igikisha. Nuko rero ubwo ngubwo umufungo we ushyire hafi. Ushyire hafi kuko nabonye afite inyota y'amafaranga wagira ngo amaze amaze iminsi. Tudatinze yenda nta gukerereza yakubwiye ko azaza hano mu rugo se cyatuzahuriraho mu kabari. Yarambwiye ngo azaza mu rugo ngo kuko ngo yumvishije ari ibintu byihutirwa kandi ngo bitinyitse. Azaza rwose ngo azaza mu rugo wowe wigira ikibazo ahubwo wowe uteganya wa murozi wawe kuko jyo niwe ari tayari umurozi bwo ndamushaka ataranazanya byenda rwose. None reka nkubwire utagira rero ngo rwose nakuye nicyo nashakaga none wowe igere muri gahunda zawe yenda none naza akareturongera tubiganira ariko wirinde gatagira tayiburiye jambo ne byaba birishanga. None se kuki ngiyewe ntajyaga naje ngo mpite mbikubwira sinatanze uzu bwenge umaze gukura koko yo bamushaka gushakira umugore ufite imbaraga ufite kimwe ariko baburetse ibyo umugore cyo papa ibyo no ngenda udakererwa icyo nashakaga ni sasa rero umunsi mwiza. Ine yambwiye kuzaza mu rugo ngo tukavugana tukaganira nyabyenda burya uretse ibyo byacitse ubundi uri inshuti rwose. Arateganya kuzaza ryari? Nyine uzaze tubiganireho dushake icyakorwa ibiganiro tuzagira kandi ni ingirakamaro sibyo. Noneho tuzanzura kandi tuzanzura neza. Ejo nyine uzaze ejo nta kibazo n'ubu ndahari ushaka wanaza ntacyo uzaze ejo. Guhera saa sita kugeza nimugoroba nzaba mpari. Nta kibazo nubwo nakugurira agacupa mu rugo ariko naguherekeza nkakugura kukunda inzoga. Sawa rero ngaho ndagutegereje ni karibu. Nabyo tuzabivugana ubwo warangije kuyikora se. Tuzabivugana nabyo nta kibazo. Sawa rero umunsi mwiza. Urakoze nawe. Ndavuze ngo none nta mpamvu n'itegeko Nanso kubera icyo wumva ko twese ndi mwana akubwiriza ukuri ntabwo uri busohoke. Ntabwo usohoka uriya mwana usigaye ushaka no kunaga ukanga ariko undi umenya ko nese ko mbaga kubwira kuneza ukanga oya ntabwo ndi buhare tuganirira ahangaha umuntu w'umugabo icyo nasha ariko shere washaka kuzawupfakaza gupfakaza nicyo ushaka koko niba atari icyo ushaka subira mu nzu rero. Yes. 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 Yes
ki? Umva ndakubwira. Zani gikapu bya nzane n'ibyeresha. Uzane na fanta zawe ebyiri ubundi uze tubiganire. Umva. Nakorahiye uncamaze. Nuri ntabwo uri buve hano. Nakorahiye uranga kunyuma. Icara nkaguma aho ngaho. Aya masaha ntabwo nakwemerera. Ok, shere sawa. Dore ndabyemeye, sibyo? Kose ntugire ikibazo. Nuno reka. Iki? Nuno rumva nkabwira, sibyo? Ngaho. Ntumva inyota rwose umuhogo urimo kubira ngo cyangwa wagira ngo harimo ipasi n'izindi. Oya mbwira bigenda bite ko ntibwemere kurenga. Ntabwo mparenga, ntabwo mparenga. Ngaho genda kwa muza kwa Jean Paul, sibyo? Akumere primus ebyiri. Aya ni amaco y'inyota. None se simba ndahanga ubu byo ni urufunguzo. None se simba ndahanga. Njye ariko shere ntabwo mba nifuza kuba nakubabuza. Umva. Uramutse uvuye hano. Ariko se ndahava nifu. Reka nicare aha ngaha. Ngaho reka nzane ipasi. Wowe ntugire ikibazo. Kuko mu by'ukuri urabona nakubeshya koko shere. Papa, nakomeje kubitekerezaho. Nsanga Debora njye atazananga kurongora. Kuko byaba ari agasuzuguro njyewe Debora uvutse ejo bundi akora ubukwe njye ntarabukora. Nta kindi wibagiwe. Nta kindi nongeraho ndabivuze. Ndabivuze ntabwo Debora azananga gukora ubukwe. Ariko hano ujye umenya ko ari mu rugo rwanjye cyangwa ari mu rugo rwawe. Subiza. Papa niho ashakiye abe mu rugo rwawe, ariko njyewe bigaragare ko njyewe utantekerezaho. None se nawe ukora uza guhagarika? Njyewe icya mbere cyo arinda ajya gukora ubukwe mbere kuki utamubyaye mbere? Reka nkubwire David, reka nkubwire akaba ni urusaku mu rugo rwanjye. Debo yabonye inshuti araza arabitubwira, tubanza no kubirwanya, bigeze turabyemera. Ubu muri iyi minsi azaza kutwereka umugabo we. None utari uruvuge ngo ntabwo Debora ngo azakora ubukwe ngo utarakora ubukwe. Hano ushobora kuba hano uhitiranya ukaba uzi ko uru rugo ari urwawe. Hano ngende cyariho ndi umugabo muri uru rugo. Ni igihe ugomba gutanga gahunda njyenyine hano muri uru rugo. Ntabwo nshobora gusubiza Debora niwe watanze gahunda mbere ngo ashingire wowe uri iki. None se papa, kuki Debora atari wabyaye mbere? Kuki njyewe wabyaye mbere Debora ntanga gukora ubukwe? Ibyo bintu wabinsobanurira? Uko bintu bimeze David, ikibazo cy'icyifuzo cyawe ni cyiza kandi ndacyumva pe. Ariko ikintu kizira kikaziririzwa. Kuriya wambwiye ngo ufite inshuti y'umukobwa, njyewe burya ntabwo nabyakiriye. Kuko amaraso ya Gisore ndayazi, uriruka uhura n'umukobwa wahanze atambutse ukumva uramushaka, wowe n'udatambutse ukumva uramushaka, waragiye utoragura bwa burara njya mbona hariya mu mugoroba. Ntibishoboka rero ibyo urugo rwanjye. Njye ese ubundi ufite inshuti ngo umukobwa hariya ngo yo kwandi yahiye? Umushiri wanjye ndamukunda, umushiri wanjye ameze ate? Nakamanike keza cyane wagira ngo nakamisi. Ngo n'umuneke? Umva aravugishwa. Reka nkubwire, imba ari ya mineke ahantu usanga gati hariya katukwe kisize ibintu kigize ishyano. Amarangi ugasanga akamanike naka bebi kaba ari keza katabyibushye kananutse nyine ubona. Bwa bundi bufite nk'ibiro bingahe? Reka nkubwire David, twumvikane we. Aho noneho uranyishe unyiciye ubwonko. Wananirwa gushaka umugore mwiza ufite taye nziza ufite ibiro ufite uburanga ukajya kuzana wa wundi wahuwe agatumuka? Wowe ntabwo ubizi nyine, wowe ntabwo uzi ibigezweho. Reka rero twumvikane. Ntabwo uzi ibigezweho papa, wowe hagezweho utumanike. Umva reka nkubwire. Kakandi ufata gutya ukagafata gutya mu kaboko. Reka nkubwire.
nayo magambo ashira ivuga aya matubona nkeneye weye David nahita nkaraga icumuke uramutse ukagirira nakaraga icumuryanga nkari gutera nkakwahuranya no kwica nakubura aya matubona nca umva nijye ugomba kugushakira umugore nakurambagiza umugore w'imico n'imyifatire ufite tahe munini uringaniye ufite isura nziza wa wundi uzubaha umugabo akubahana nyirabukwe nabaramube ubu niwe nzagushakira akaza muri uru rugo waramuka umwemeye nkagushingira kuko uri mukuru da ibyo uvuga ni ukuri nkagushingira mbere ya Debora atari ibyo nta zindi nta zindi nta soni mu rugo rwanjye ariko utazongera kunyinyoza n'umunsi n'umwe ntazakukopetoroshe kukagwa wicaye wumvise ko nzagushakira umugore mwiza humura David uzamushima humura nanjye ntawe nzi ariko iyo ndebesheje ijisho rya bukuru ndamubona kabisa wawe kandi uzagukunda inzongegera ntayo nshaka muri uru rugo nutamwemera se nutamwemera ntamwemera nutamwemera ese ubwo ibyo urabivuga uhagaze ku maguru abiri nutamwemera nzamukwemeza cyangwa upfire mu rugo tumuke nta birori byawe na bimwe nzaba nkeneye uzahita ugenda kuko ntabwo ushobora kuzana inzaduka mu rugo rwanjye ngo mbyemere nuko bimeze si byo reka nzamukwereke noneho uzareka kutazamukunda si byo ubwo se nyina nzahera mpakanira noneho umwana wahera nyine uhakanira umwana uhawe na oya ntabwo ari byo narengeye kuvuga njye narengeye kuvuga ngo nzahera hehe mpakanira umwana nakunze ubwo se nzabihera hehe ntuzongere no kumuvugisha habe na mwiriwe na mwaramutse uzamwihorera uwo ngo wazijyana n'ubundi ntituzi aho yaturutse nuko bimeze ariko Debora ntabwo azananga kurongora numara kunkundira ibyo tukabikora gutyo nzagushyingira mbere nuse Debora akurusha ubwenge akurusha gushishoza no kugirigira ariko noneho niwemera ko nzakurambagiza nkagushimira nkagushyingira uzatanga Debora kuko niwe mukuru sibyo se sibyo nuko bimeze kanigende